Mudumu. Bwana, muze hano mwese. Muze hano mwese. Kwinuri kirakiri. Ntabwo tuzongera. Muri kuntera agapira mukina nawe, mujye muragira kera kuko. Ntabwo tuzongera. Ntabwo tuzongera. Ntabwo tuzongera. Muhagarare mwese. Teka urwo rubuno rwawe. Hano nawe. Imeza yanjye namurekera iki? Wicare hasi mbere ku meza. Oh, chérie, Oh, chérie, urambonye? Oh, ndabibonye, chérie. Chérie, wambonye? Oh, chérie, yari mukumbuye rwose. Koko ongera umubiri rwose, chérie. Ariko se, siko iyo ndaye nakubonye? Sinzi ukuntu mbaye rwose. Umva nayo ngukumbuye aho. Nsigaye ndanabura amahoro yo gusinzira pe, kuko ni byiza kuba duhweta. Mbese chérie, aba ari abana ubu uri gukina n'abana? Bari abana tuba dukina pe. Buriya ni uko usanze uko bari kwiruka, tuba turi gukina hagati, ndi kwirukankaho n'abaye polisi. Ukuntu nkunda abana! Uvugishije ukuri? Abana ndabakunda cyane pe. Ahubwo ndibaza, wowe ntabwo ukunda abana? Ndabakunda. Ah, si wowe. Mbese uri kumbwiza ukuri cyangwa uri kumbwira? Ni ukuri pe. Gusa nakubeshera iki? Buriya usanze nkunda gukina n'abana pe. Iyo nabonye konje nyine nkina n'abana, ubwonko buba buri gutekereza neza. Ni byiza da. Imana izagufashe ukomeze urwo rukundo rwawe. Abana ndabakunda cyane. Ese siko naje no kugusura? Okay, ntari ngaho. Sibyo? Noneho weho uraba defense, sibyo? Ah, weho urataka, uraba umwataka, wowe njyewe nzaja ndafata, sibyo? We gutya nyine, sibyo? Twagiye. Batsinda bose. Kigiyemo hanze. Yego, batsinde. Cyane gato. Agira ubyinjiza. Cyagindiyemo. Fasha, fasha. Hanze. Joli, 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 wait! Mwe mwese aho guri. Ndi gukina n'abana. Ego, umbaze reba. Shakomeza ngo mwongo. Kubita ngo Usigaye waranyanze, umva waranyanze, ntukiza no kunsura cyane. Rero uyu munsi ndakubwira ngo uze kunsura. Ikibazo rwose sha, ndagukunda mana. Nshaka no kureba shamana we. Uri kwisigikira? Ntacyo. Mbese amavuta nisigura yayobewe? Tubaye neza, ariko umunsi umwe nzagusohokana. Riri! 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 Wa! Riri, umeze ute? Meze neza. Chérie wawe yaje? Ase ko mutarekurana? So kuki ufuha cyane ugakabya koko? Bishatse kuvuga ko nafushye. Ariko rero ibyo bintu ntabwo ari byo. Ariko se Se ko muhobera hari ikibazo? Guhoberana biratandukanye, umuntu ahobera undi bahita barekurana. Ubuse mwebwe mwari mutangiye gukomeza. Nawe nyine basi wibikomeza, kumuhobera nta birenze birimo. Tureke kubiteraho comment none se wamubonye? Mubona nyine cyane boga yewe. Uzi ibyo yatanga? Azandangira. Ubundi se namubwira? Sha, nta mukunzi mfite pe wiboga ntacyo. Umva, aya ni amakabyankuru. None se Mana, reka nkubaze, ngo wundi se nyine byagenze mwaratandukanye? Ko nagukunze se? Kuki? Nagukunze da, niriwe nakubesha ngo nagukunze. Nuko se riri? Ntabwira izina wowe. Oya, banza umbwire kubera iki riri wowe wamushyira he? Ariya urana uriya se mwiza pe. Yego. Oh, ufite n'inyuma nziza. Okay, merci nyine. Nagukunze nuko turi hano kibaye buriya umubeye buriya ni mwiza pe. Mbega ihene inyagije! Sinyweshe pe. Umva, ihene yariye, ariko igihe nababwiriye ko ihene yari inyagije ntabwo mwumvaga. Ihene? Terura mukavuga. Ese wowe vuga ibyene ihene bigenze. Mbare rimwe, kabiri, gatatu, mwese mwasohotse mu nzu. Ese wowe ibyene bigenze? Munsatire mu nzu. Ihene Kubera bigenze iki? ute? Wowe nta soni, uripfa tugatereta umukobwa w'inshuti yanjye, uzi ko noneho hari n'inshuti yanjye. Ese ndi kubwira ko turi Mbese, guterera hari ibyo maze ifuha mbasanze- ryawe nahoze ndi kukubwira, ifuha ryawe siriraza kuduteranya. Ibyo mbasanzemo ni ibiki? Ndavuze rimwe, kabiri, gatatu, munsohokere mu nzu, musohoke se nyine, musohoke. Se, urafuha nawe ugakabya. Ku Mana yanjye!